Nanjye uwangize igicumbi cy'urugo pe, ngo nzajya mvanga ari uko njye ku kazi gusa, naho ubundi mbe nyina w'abana. Ndakwiyamye. Ariko ubwo wagiye unyuzamo ukansohokana, abonye mwiherero ugira ngo ndabyemeye. Kugira ngo urabyemeye, wenda ubyemere cyangwa ururire, si ushaka kujya hehe? Twabura se tujyanaye, ukajya kunyereka aho hose numva bavuga, tukajya nko kuri Café de l'Aéroport cyangwa muri Méridien Umubano kandi mbese Wazagiye cyangwa rimwe na rimwe tukajya kureba sinema nk'abandi bose, aho kujya mu firanga nk'aho ndi ikimuga. Aho hose si ku muhanda, ntuhora wahita, wazagiyeyo. Reka, kuhahita no kuhinjira ntaho bihuriye. Uretse wese ushaka kwigira akataraboneka, abandi bagore babonye barara babungera amahoteli n'ibandi. Yaba ari uko ntarekizongereza nyine, naho ubundi ubwo se abo ngabo munara mubungera na se abagore? Cyakora nkubwiye ko njye maze no kubirambirwa. Ngo iki? Ndashaka yego cyangwa oya mu mibanire yacu. Iyi muhena mwime nayihaze rwose, ko mpeza mu kirega nabiharurutswe, ngo ntihasohokana ngo dusangire izo byeri cyangwa izo nkoko na za burusheti. Uzasinde ryari se? Ruhamo mwenyine gusa. Uzasinde ryari rero? Eh?